Ngiye kukubwira rero amasomo abiri ukeneye kuzirikana niba uzi ko uri muzima, uhumeka umwuka w'abazima, uhura n'abantu buri munsi. Ibi bintu byandike ahantu maze wicecekere, uretse wumve. Reka dufate urugero: uramutse ufashe igikombe cy'icyayi mu ntoki zawe, hanyuma umuntu araje aragukomye, icyayi cyawe kinyanyagiye buri hamwe, gishiriye hasi, kiramenetse. Ngo none subiza iki kibazo: ni iki cyatumye umena icyayi? Benshi muri twe ngo batubajije twasubiza ko ari ukubera ko umuntu yadukomye ukuboko gusa, ngo ni uko icyayi kikameneka, sibyo? Gusa ngo ibyo ngibyo sibyo. Igisubizo ni uko wamennye icyayi hasi kubera ko bakomye akaboko kawe, ari icyayi ufite mu gikombe cyangwa se mu itasi. Iyo kiba ari amazi cyangwa se inzoga, haba hamenetse inzoga nyine cyangwa se ikindi kintu icyari bube kiri mu gikombe cyangwa se itasi yawe wari ufite, nicyo cyari bumeneke. Ngo burya ni uko bimera no mu buzima: iyo ubuzima buhindutse, ikikurimo nicyo gisandara hanze. Ngo twabihisha kenshi cyangwa se twabihishira kenshi, gusa ngo aba ni mpaka ngo tugaragaye cyangwa se imibiri yacu idushize hanze. Umuntu numurakaza akakubwira ko azakwica muri icyo gihe akirakaye, ntuzigere utekereza ko azaba ari kugukinisha, sibyo mwa bantu mwe? Ngo burya twagakwiye kwibaza ngo niki kiri mu itasi yanjye cyangwa se mu gikombe cyanjye muri ubu buzima? Ese iyo ibihe byandangiranye, niki gisohoka, niki cyisanga hanze? Ni ibyishimo, ni ukwiheba, ni ubwumvikane, ni ubugiraneza cyangwa se ni uburakari, ni umujinya w'umuranduranzuzi cyangwa se ni urwango mu bantu? Tuba tugomba kubyibaza. Ngo burya ubuzima nibwo buduha igikombe, ngo twebwe icyo dukora duhitamo ibyo twuzuzamo muri icyo gikombe. Ni igikombe cy'ubuzima. Ngo mureke twuzuze ibikombe byacu ubugwaneza, urukundo n'imbabazi, kandi n'amagambo y'ineza no kwita ku bandi. Witeka abadukoshereje kandi bajye badusaba imbabazi. Ngo ntukabarebere, ngo ntitukareke ngo bahindukize ameza y'amakosa kuri twebwe, bo tubibagirwe, cyangwa se bashaka kwigira bere no kwirengagiza ibyo bakoze. Ujya wibuka ko ufite uburenganzira bwo guhagarara ukivuganira kandi ukavuga uko wiyumva, kandi ibyo ntibitume bakwita umunyamakosa. Abantu b'iyi minsi ngo ntabwo bagisaba imbabazi. Nakubwiye ngo tugiye kwiga isomo rikomeye ku bantu. Abantu ibyo badukoreye cyangwa se ibyo badukoreye, iyo tubifashe nabi cyangwa se tutabifashe neza, ngo bo barabiturenganyiriza baduhora uko twabyitwayemo. Wumva ubu butumwa: ngo bafite ukuntu bahita birengagiza ibyo badukoreye cyangwa se badukoreye, ahubwo bagatinda ku buryo twabyitwayemo. Iyi videwo ndakwinginze uyirebe uyirangize, kuko ubu butumwa ni ingenzi. Umuntu ngo burya araguhemukira, aho kwita ku makosa ye, ahubwo akita ku buryo wabyitwayemo, uburyo byakubabaje, nk'aho ari byo bifite uburemere kurusha ibikorwa bye bibi by'ubugome bishaririye yagukoze cyangwa se yagukoreye. Wumva abantu, ngo niba utari ubizi cyangwa se utari unabizi, ngo abantu bakoresha iyi tekinike cyangwa se ubu buryo bagamije kwivanaho amakosa yabo, cyangwa se bagamije gutuma twumva ari twe banyamakosa kuba twahagaze tukavuga tuti ibibi byabo cyangwa se ibyo badukoreye turabyanze, tukagaragaza uko twiyumva. Ndetse bakabikora ibi byose bagamije kwirengagiza ibyabaye, ngo babice amazi. Ngo abantu bafite ukuntu bigira inzirakarengane, ujye ubareba abo uhorana nabo. Ngo ibyo byose bakabikora bagamije kudukoresha cyangwa se bagamije kugenzura ibiri kuba, kutwaka ububasha n'uburenganzira. Gusa ngo ukuri ni uburyo dufatamo ibintu dukorerwa burya ni ngombwa, ni uburyo kamere ingaruka z'ibyo bariya twita inshuti badukorera bitugiraho n'ingaruka zabyo. Uko twitwara cyangwa se uko dukora reaction n'ingaruka z'ibyo bariya twita inshuti badukorera bitugiraho. Bigeze bakubwira ko ugira umujinya kubi? Uramaze. Niki interuro ivuga? Uwugira ari uko bakurakaje, sibyo? Dufite uburenganzira kuri iyi si ngo bwo kubabara no kurakazwa n'ibyo abantu badukorera mu gihe bitameze neza cyangwa se atari ibyo twifuzaga, kandi ntibatwite ko ari twe banyamakosa. Ibyo ngibyo ni ukurengera. Hano uri ni kuri Telemontagne Rwanda, niko twitwa. Tukugezaho inkuru, ibiganiro kandi n'inama z'ubuzima, kuko twizera ko biri mu bintu dukenera kugira ngo tubeho neza muri iyi si twese, kandi tukayibamo tujyana n'ibihe, tubayeho neza tujyana n'ibihe. Niyo mpamvu nk'ubu. Ubaye utarabikora, iyo umanutse munsi y'iyi video, ayo ni amakuru nguhaye, munsi y'iyi video ukareba ahantu handitse ijambo "subscribe", aho hantu niho ukanda. Iyo uhakanze, ubundi uhita utangira kujya ubona ibiganiro byacu byose mu buryo bukoroheye, none no mu gihe kizaza, maze tukajya tubana nawe mu buryo butworoheye, tukugezaho ibintu by'ubwenge. Menya byinshi mubera mu isi, udacikanwa n'ibibera kuri Tele Montagne Rwanda. Samuel Mugisha niko nitwa. Reka ubutaha ntinzababure, ntituzaburane. Ciao ciao.